Sawa. Sinchaka guhomba ingendo zanje nyinshi nakoze wowe nje kukureba haba mu mvura y'amahindu cyangwa se mu izuba cyo muri nyakanga njewe uwo munsi kuva kuwa mbere kugeza kwa gatandatu nitayeho n'urukundo rwanjye njewe nje n'umurava nje kukureba abo bose batwenga baseka ndagushaka bareke bagume bayombe bavuge bazaruha nzakujyana aheza ngutuze mu bwami bwanjye buzira Amataje n'urupfu agashinyaguro njewe uwo munsi wa nyuma tuzaba turi kumwe tugendana batubona bakoma amashyi bishimye abababaye